Uriya mukinyo ni wo mukino wanje wa mbere nishimiye mu mateka yose. Nibo ba mbere natwaye igikombe na ekipi y'igihugu. Ndashaka gushimira kabisa abakinnyi bose twakinanye uriya mukino. Kubera twashyizemo ubushake gukunda igihugu. Ah nabe mu byo bakuze 99 cyagombye kubisoma rikomeye cyane ku bana bazamuka kuri iki gihe bakina umupira w'amaguru. Inama nabagira nuko bakwigisha abarezataka ntabo bafite. Mbere ntabo ariko hagati abana bakina neza cyane. Ndabifuza bonne chance. Bagera kure u Rwanda nirwo rwagomba kwakira igikombe cya Sekafa y'ibihugu igihumbi 1998 ku nshuro ya 2022 gusa irushanwa ryaje gusubikwa kubera amatora y'umuyobozi wa FIFA yimuriwe mu gihumbi 1999 ni nyuma y'imyaka 4 jenoside yahagaritswe mu Rwanda ni ku nshuro ya 3 u Rwanda rwari rwitabiriye amarushanwa ahuza ibihugu byo muri Afurika hagati n'iburasirazuba Rwanda rwakiriye rwaserukiwe n'amakipe abiri Rwanda A yahabwaga amahirwe yo gutwaka igikombe na Rwanda B nyamara ya Rwanda B batabwaga icyizere baje gutwaka igikombe nyuma yo gutsinda Kenya ibitego bitatu kuri kimwe Kuri wa gatandatu I Kampala muri Uganda haratangira Sekafa y'ibihugu ku nshuro ya 36 u Rwanda ruhagarariwe n'ikipe arimo abakinnyi bari mu gikombe cy'isi cy'abatinnyi imyaka 17 muri Mexique umubare w'abanyamahanga bakina muri shampiyona waragabanyijwe ngo abana n'abanyarwanda babone umwanya wo gukina ese n'iki ikipe y'i Kampala yakigiye kuri Rwanda B kugira ngo iki kiganiro kibanugire twaganiriye na nitwa Musabyimana Celestin murahoze muri Ferwafa ariko nk'abandi muri komisiyo za CAF nitwa Rudasingwa Longe ni natusaga Rwanda A nitwa Ndindi nje nitwa Gishweka Foster nitwa Maboneza Frederico umupira w'amaguru ntangira kukina naho kinini mu mwaka w'igihumbi kimwe 1900 mu by'ukuri 40 Karembere Karaudiane aho kinini kamara y'uburayi ibyumba kimwe mu mpamvu zo gukomera ku ikipe y'igihugu ni shampiyona cyane iho umwanya bene igihugu irimo guhangana ku buryo bakinnyi baba bari ku rwego rushimishije nta kabuza ko aya makipe Rwanda na Rwanda B yagombaga gukomera kubera uburyo shampiyona yari imeze cyane ku guhangana ikipe ya Rayon Sport nayo yari ivanye igikombe cya Sekafa cy'amakipe muri Zanzibar mu gihumbi 1998 Celestin Musabyimana yari vice perezida muri Ferwafa Shampiyona mu Rwanda harimo ubwitanye n'amakipe afite ubushake bwinshi cyane cyane navuga nk'amakipe ya APR, Rayon Sport, Kiyovu, Mukura wabonaga ari ikipe kandi zifite n'abakinnyi zikanashakisha n'abakinnyi bakomeye ntabwo rero wabona ikipe nationale udafite shampiyona ikomeye burya shampiyona niyo musingi niyo fondasiyo y'ikipe nyuma y'amajonjoro y'abakinnyi aya makipe yombi yitaruye amahoteli y'i Kigali maze Gisovu ni Murambi mu ntara y'Amajyepfo gukorera y'umwiherero ku bwa koci Rudasingwa Longe wari wungirije muri Rwanda A mu mwiherero mwiza ni ukujya ahantu hatuje cyane iyo witeguye irushanwa nka Sekafa rimara igihe gito ubundi mu by'ukuri muri filozofi yanjye numva ko utegura umukinnyi biba byiza ko umujyana ahantu yiherera yiherera akagira concentration maximum mu hotel ya 5 étoiles hari comfort nibyo ariko bahuriramo n'ibintu byinshi bahura n'uwo atashakaga guhura nawe akabona ibyo atagombaga kubona ibyo byose ni ibintu kirwa pari bintu de concentre iyo rero uri muri lokali witeguye umukino ukomeye cyane nk'uyu njyewe ku bwanjye ari njyewe ugomba nko gufata decision uko Rwanda pe bayijyanye hariya Isovu Rwanda A yari hari ya Imurambi mu by'ukuri n'ahantu abantu bashobora kwikonsantra concentration iba nyinshi iyo umukinnyi ari ahantu yihereye ari wenyine niyo mpamvu wumva za ekipe de nationale za France zigenda zikajya nkaho muri za Clairefontaine ahantu yiherereye kuko mu by'ukuri iyo bigeze mu minsi ya nyuma ibintu byinshi biba bikorwa ni ibintu taktika ibintu byinshi tekinike mu by'ukuri biba bigenda bigabanu biba biri mu rwego cyane rwa taktike strategi ku buryo bisaba concentration nyinshi cyane Rwanda B yatwaye iki gikombe itsinze Harambee Stars ya Kenya ng'urugendo rw'abanyamahirwe bayaharaniye Rwanda B ari niyo kipe amateka y'u Rwanda yatwaye igikombe cya Sekafa Rwanda B barangije ari aba kabiri mu itsinda rya kane nyuma ya Kenya maze ikomeza ku giceri muri kimwe cya kane yatsinze Ethiopia igitego kimwe ku busa maze ikizire ku banyarwanda kirazamuka kuko na A yari iri kwitwara neza urugendo rwa kimwe cya kabiri kuri Rwanda A rwanjwe na penaliti imwe kuri enye za Kenya maze B yisasira intamba mu rugamba ku bitego bibiri kuri kimwe Kenya yatsinze Rwanda A yari igiye guhura na barumuna babo B nta cyizere
kwikinya ryanaga yemwe bakini nka Marc Sirengo na John Muhiruri mu makabutura y'icyatsi imipira y'icyatsi na moko y'umuhondo niko Rwanda biyasurutse no harambe Stars mu makabutura y'umutuku nibende imbere n'imipira y'umutuku hari imbere ya Perezida wa Repubulika Pasteur Bizimungu Vice Perezida General Major Paul Kagame na Ministre w'imikino François Ngarambe n'abafana buzuye Stade Amahoro mu kibuga habanjemo umuzamu Ishimwe Jean Claude Muronda Jean Pierre kapiteni yari rusanganwa Freddy Kizirungu Iberbebe Munyaneza Juma Sibo Abdul Haimana Sostene Ndindire Mugaruka Mupimbi Yves Haimana Batu na Gishweka Foste ku ntebe basimbura hari Nsengiyumva Hassan Ashirafu Munyaneza Manza Claude Bagumo Hamis Ntagwabira Jean Marie Romami Jean na Claude Habimana umutoze yari Nando Vakarero na Kanyankore Gilbert Yaounde. Ku minota 11 ku ikosa ryari kuri Sibaudu yise aryihanira maze Ndindiri Mugaruka ntiyazuyaza kuboneza uyu mupira mu ncundura kiba igitego cy'icya kabiri muri iri rushanwa. Mbere yo kujya mu rwambariro Kizirungu Iberbebe yasubije umutima w'abanyarwanda mu gitereko ati ni igitego cya kabiri. Ikipe ya Kenya yaje kubona igitego nyuma yo gusimbuza Marc Sirengo agenge karabonetse ku barinzi b'izamu cya Rwanda B maze umwanya wo gushaka gihamye y'insinzi. Ku minota ya 80 Juma Munyaneza yatsinze igitego cya gatatu umupira wari uvuye kuri kona. Rwanda A yambitswe imidari na Perezida Bizimungu maze uhabwa ibasha y'amadolari 400,000 kinyambikwa imidari n'umuyobozi wa SEKAFA maze Vice Perezida General Major Paul Kagame ashyikiriza igikombe usanganwa Freddy. Ese ubundi Rwanda B yaturanyijwe ite yari ibayeho ite? Celestin Musabyimana. Ubundi uretse A na B abakinnyi bose bafatwaga kimwe ntabwo twatandukanye ngo A igira agaciro kurusha B oya bose baga bafunze kimwe ariko icy'ingenzi cyari kigambiriwe kwari uburyo kugira ngo ikipe ikomere hagomba ibintu bibiri by'ingenzi igomba kuba ifite abakinnyi beza afite ubushake ariko banafashwe neza ibyo bita kadroma bivuze ngo gufatwa neza ariko bakagira mu coach muzima mu coach mwiza uzi icyo akora. Rwanda B rero na Rwanda A urebye bagabana ari kumwe banasangira kenshi ibitekerezo umwe hari kwazaga gusa kuri match umuntu ari bukine n'indi kipe. Ahani rero ikintu nk'abayobozi twebwe twabasabaga twasaga abakoci gukora akazi kabo ariko twagira n'umwihariko wo gusaba abakinnyi kwitanga bakitangira igihugu bakitangira ikipe kugira ngo bagire aho bagera. Rudasingwa Ronje. Gutwara igikombe kwa Rayon Sports byo birumvikana yuko byamotivye abakinnyi bose amakipe yose ikipe y'igihugu kumva yuko icyo gikombe gishobora gutwarwa. Noneho uwagomba kugitwara kirya gihe bahaga amahirwe menshi Rwanda A yari ifite abakinnyi bakomeye komenshi n'abatozaga muri Rayon Sports no muri za PL ariko ahanini igikombe cyatwawe cyane cyane kubera bari abana bato ugereranije n'abarwanda A bari abanyarwanda nibo bari abanyarwanda benshi muri Rwanda B ku buryo n'urugero twagombye yo kugenderaho rugaragaza yuko mu byukuri umupira harimo technique harimo ubushake harimo ariko ubushake butwara ikintu kinini cyane mu ntsinzi ni ukuvuga yuko ngiye kubwanje kirya gihe ikintu cyakishije inyuma mu uriya mupira nuko harimo ubushake bwinshi cyane burengeje ubwo ngiyewe ngenda mbona muri iki gihe jewe nyeka yuko kiriya gihe biragoye kubidefinisa ariko nkanjye uko nakurikiye nka Rwanda B ukuntu nayikurikiye ukuntu yazamutse ikina ukabona sinze wenda kuri Hamana ariko batanze maximum yose ishoboka Rwanda A yakina ukabona harimo abahanga benshi cyane ariko nshobora kuvuga ko ibitatu bya kane byari abanyamahanga ku buryo ntago umusaruro umuntu yabaga bashakamo bawutanga kubera ko ntibitangira nk'uko ko abo bana bitangaga. Gishweka Foste. Muri Rwanda B bakoze selection ya makipe abiri. Imwe yari Rwanda A yarigizwe kenshi n'abakinnyi ba PL. Bagafatana Rwanda B yarigize n'abakinnyi bamukura na bamwe bo mu zindi ekipe bisigaye. Wapi na kizere twari dufite. Kubera bafashe ekipe imwe y'abakinnyi bakomeye cyane bakayishyira muri Rwanda A. Bo babandi bavuze ngo bari na kigenda nibo bashyize muri Rwanda B ariko kubera ubushake no gukunda umupira niyo mpamvu twageze hariya. Icyo gihe twari dufite umutoza sinzi
ukuntu nabivuga yarazi kureba kure kubera we yavugaga ngo arimo arakinisha abantu bafite experience none buri match yatubiraga mugomba gutinda mugomba gutinda nubwo ngubo twageze no kuri finale no gutwara gikombe uriya mutoza we yakoraga ibye ni kuvuga mu mitozo ariko mu kibuga akabira abakinyi mukore namwe ibyanyu ibyanje nabirangije nabirangije ku mitozo namwe mukore ibyanyu ano mu kibuga urebye ubwitabire bw'abafana ku kibuga ntawakana umusanzu wabo ujyana cyane cy'igitego binjirana ku kibuga ngo yabafana bakore icyo bifuza naho ngo wabiteguye kugutiza umurindi Celestin Musabye Imana abafana b'icyo gihe bari abantu bitabira umupira w'amaguru ariko ibyo mpubwira n'ukubera ko no muri shampiyona buraga harimo ishyaka mu bafana abafana rero ni wowe wishakira n'uwo ntibagushaka n'uvuga ngo bibakoreye neza ukabakora icyo bifuza bakujya inyuma ariko iyo ubaci intege urabyumva nabo n'abantu kenshi ubona bacitse intege ariko icyo umuntu yabasaba nk'ikipe y'igihugu abafana abanyarwanda bagomba guhora bayishyigikira niyo haba harimo n'ingorane ntugomba kwirekura ugomba kugumya ukayitera inkunga aho wenda ukavuga nawe ukubyumva n'uko ubibona ariko abafana ni ikintu cyangombwa cyane ku ikipe cyane ko icyo gihe twagiraga naho twebwe dufunga amastade tukabuza abantu kwinjira kuko abantu bagari benshi muri CECAFA 2012 u Rwanda ruri mu itsinda rya gatatu na Malawi Zanzibar na Eritrea mu mateka y'u Rwanda muri CECAFA kugeza mu 2011 bari batarahura na Malawi iyi imaze kwitabira inshuro 20 ifite igikombe inshuro 3 Zanzibar ni igikombe kimwe Eritrea inshuro 9 kugeza mu 2009 n'u Rwanda inshuro 15 na B imaze kugitabira inshuro 2 ikaba yanatwaye igikombe U Rwanda na Zanzibar imaze guhura inshuro 10 Amavubi yatsinze imikino 5 harimo intsinze 2 za 3 ku busa Zanzibar yatsinze 2 maze banganya 3 mu ikipe y'i Kampala Mugyaneza Jean Baptiste Migi numwe mamaze gutsinda Zanzibar igitego hari mu 2011 muri kimwe cy'akane ku munota 39 hari igitego cya mbere muri 2 kuri kimwe cya Zanzibar mu nshuro 3 Amavubi yakinye na Red Sea Boys ya Eritrea ntiratsinda ikipe yo mu rw'imisozi igihumbi muri CECAFA nubwo banganyije imikino 2 Haruna Niyonzima numwe mu bakinnyi bari Kampala batsinze Eritrea ni igitego cyo ku munota wa 6 mu 2007 Dar es Salaam Aya makipe ari mu itsinda rya kane ni ubwa mbere ahuriye mu itsinda gusa ariko ikipe y'u Rwanda Zanzibar na Eritrea mu 2002 yagomba guhurira mu itsinda rimwe gusa Eritrea yaje kuva mu irushanwa ku mpamvu zayo bwite mu 2005 aya makipe yaje guhurira mu itsinda Zanzibar yarangije ubu itsinda n'amanota 10 u Rwanda rwa kabiri n'amanota 9 na Eritrea ari ya gatanu n'inota rimwe Mu 2011 Amavubi yatsindiye ku mukino wa nyuma na Uganda kuri penalite 2-3 ntibikwiye gukurusubira inyuma ushonga nk'isabune ubu uwaririmba iterambere byaba kwegukana igikombe niye ntego umutoza Mico ajyanye mu gihugu cy'imisambi Monday game against Malawi with good hopes. So you need to know something that for the World Cup squad which has been ubu umukino ku wa mbere tuzakina na Malawi turawiteguye kandi icyizere cyo kutsinda kirahari. Mugomba kumenya ko ikipe mfite ubu ari nayo yakinnye na Namibia, ari nayo nzakomezanya mu mikino iteganyijwe mu kwezi kwa gatatu. Kubura kwa uzamukunda Elias ko n'ubundi twari dukeneye umukinnyi umwe ufite ubunararibonye. Twagize amahirwe yo kuzana umukinnyi watsinze ibitego byinshi muri shampiyona ya Kongo twizeye ko kuba yaraje ku bushake bwe afite ubushake bwo kwerekana ko yishimiye kandi afite urukundo rwo gukinira ikipe y'u Rwanda iyo ntambwe ya mbere yateye yo kwemera kuza mu Rwanda akemera no kwisobanura ku byo yakoze byose no kwerekana ko afite ubushake bwo gukorera ibyiza u Rwanda I don't feel pressure from anyone all what I want to tell you I feel obligation ntagitutu na gito ndiho icyo nshaka kubabwira nuko numva ntegetswe guhesha icyubahiro u Rwanda n'abanyarwanda Rwanda. Ikindi nababwira nuko dufite umukino mwiza tuzagerageza gushaka intsinzi uko dushoboye kandi ubunararibonye mfite bunyemerera kwitwara neza imbere y'abatoza bo muri aka karere. Nzakora ibyo nshoboye byose ngo ntatenguhe abafana bose baturi inyuma bategerezanyije icyizere cyinshi ibyo tuzakura muri iri rushanwa.
ndashaka gushimira abakinnyi muri rusange ku bushake bashyizemo mu kwitegura iri rushanwa. Ubundi ni nk'aho turi abanyeshuri bari gutegura ibizamini, hanyuma ibizamini n'impamyabumenyi bikazatangirwa i Kampala. Tuzitegura neza buri mukino uko uzaba umeze kose. Kuri twe buri mukino ni nk'umukino wa nyuma. Intego yacu ya mbere ni ukugera muri kimwe cya kane kirangiza. Bamwe mu bari mu mupira w'amaguru w'u Rwanda mu gihe 1999, Celestin Musabyimana wari umuyobozi muri Ferwafa, Rudasingwa Ronje wari umutoza wungirije wa Rwanda A, na Gishweka Fosse wari umukinnyi wa Rwanda B, aricyo basabiye ikipe iri muri Sekafa muri Uganda. Abakinnyi akazi kabo barakaza, akazi ko gukina barakaza, nicyo kibajyanye, nicyo impamvu babatoranije. Icyo nabasaba ni ubushake, bagakina nk'ikipe, icyo bita team, bagende bavuga ngo yarusha undi cyangwa hari icyo atampaye, bakagende bafite umutima umwe, ibitekerezo bimwe, turatwara Sekafa. Ibyo byarangira bagakoresha ubuhanga n'ubumenyi basigaranye na kadroma nziza rero y'abayobozi babo bafite muri iki gihe. A na B mu byo bakuze 99 byagombye kuba isomo rikomeye cyane ku bana bazamuka kuri iki gihe bakina umupira w'amaguru. Icya mbere cyo ikintu kigaragara ari nabaciyeho nanjye gukora siporo hari kuri Novotel, ndabasuhuza ndabareba ndeba ukuntu bangana n'abana bato bafite avenir nini cyane ku mupira w'amaguru. Bagiye gukina imikino ikomeye mu by'ukuri, buriya Sekafa naho tuvuga ngo iri mu rwego ruciriritse, ariko iba ari imikino ikomeye. Nabona imikino ikinwa mu gihe gitoya, ku buryo ibibazo by'umunaniro kenshi byagiye binagaragara, bikunda kugaragara imikino igiye kurangira bikaviramo rimwe na rimwe gutsindwa. Ariko iyo umwana afite ubushake d'abord bafite capacité yo kwirekwipara vuba, chance zo gutsinda ziba zihari. Ikintu nagiraho inama abakinnyi bacu bagiye hariya nicyo kudacika intege, bakumva ibyo umutoza ababwira kandi mu by'ukuri bagashyira hamwe nk'ikipe imwe. Kuko icyo kintu ni cyo kintu kibura mu ikipe z'abanyamahanga, usanga ikintu cy'ubwumvikane kitarimo bikagenda bikafekta umukino kubera ko je collectif irabura. Ubushake bwo kugira ngo bagire ku kintu nabyo bikananirana, bakagira discipline ko mu mikino myinshi nka kuriya mu gihe gitoya iyo abakinnyi batari discipline nta hantu bashobora kugera. Bashobora gutsina umukino wa mbere, uwa kabiri ukabananira kubera ko batari baryamye batinze bazerereye, cyangwa se batsinda uwa kabiri, uwa gatatu ukabananira kubera ko batumvise consigne za entraîneur nabyo ni discipline. Njewe ikintu ndashaka kusaba bari abakinnyi bagiye muri Sekafa, ikintu kimwe bashyire mutima hamwe bakine umupira, bamenye ko n'aba bandi bagiye gukinana nabo nta kintu babaruta, nta kintu babaruta nabo ni abakinnyi ngabo. Ariko ikintu kiri hariya barebe umukino kuri mukino, gushyiramo ingufu nyinshi cyane ku buryo buri mukino bagomba kuwutsinda. Nibaze naho mugwi wawe umeze gute, naho imigwi ukina bimeze gute. Nzi yuko igikuru ni ukugumana filozofi yawe, ukaguma uri fidele ma principe yawe wihaye mu mupira, cyane cyane icyo twatanguye dukora. Kandi nababwiye yuko naho bizogenda gute dutegerezwa kuguma kubiguma ko no gukina umupira wacu. Ntidufise abakinnyi barebare bafise ingufu nk'abajya usanga mu bihugu bya Cameroon, bya Nigeria. Dufise abakinnyi usanga bafise imbaraga zito zito, mugabo usanga bafise technique nziza, usanga bazi gukina umupira banyarutsa. Nabwira rero nuko foko dukinira kuri point foro zacu, dukina umupira wo hasi, umupira unyaruka, tugakina nk'umugwi umwe, dukine umenga turindire yuko hari umukinyi umwe yogiri ikintu kugira umugutsinde. Ikipe y'igihugu yakunze kuboneka mu butayu mu gutsinda ibitego gusa, ariko ugira Imana ugira umugira inama kandi utaganiye na se nta mico sekuru yasize avuze. Uyu ni Maboneza Federico rutezamo amagaje mu bufundu, umutwari Rutaremara ku ngoma ya Rudahigwa arasobanura uburyo yatsindaga ibitego. Erega gufunga umupira burya ni ikosa, kereka utazi kuwutera biruturuka nk'ahariya hejuru, wowe ukawutera vuba cyane wubitse, baba bazi kuza kuwufunga, ariko abatungwa rero ukawuteramo utawufunze. Iyo ufunze baba biteguye ubwo ngubwo, urabatungura igitego kikajya mu kandi. Ntabwo nateraga ku mpande z'izamu, oya, nabaga narebye mu izamu, nahabonye kare ni uko umunyezamu ahagaze. Karemera Claudio nutezamo amaregure ya Mutara wa gatatu Rudahigwa. Umuntu uri strike uri imbere ugatera umupira ukawurenziza uri umusuko, ntabwo nigeze mbitera ibyo kandi nari imbere kuko nakoze strike kandi ubundi nakinaga no ku bumoso no kundi kunkoresha amaguru yose, n'ubu ni mu mutima numva nabikora, ariko nta na rimwe nigeze ntura umupira ngo urengeza. Ikibitera ni iki? Ibirenge by'abangaba birahuze, ntabwo birahurengeye akenge twateraga tugira ngo twarubikaga, kandi ntabwo wakubika umupira ngo uzajye hejuru. Iyo wubitse ukora ibintu bitatu, urawutera ukagira kandi ugira ingufu cyane wubitse, ariko ngo batema batya ntabwo se bajya gutera penalty ugatema ukarenza, waje se wiruka ngo bita umupira rwose wubitse wahitana umunyezamu wajya mu izamu
wanyura no ukanyura no ku ruhanda ariko utarenza zamu ikindi cyakabije ntabwo nigeze sindi igitego ndewe umunyezamu nageraga imbere zamu nkagira nkikaranga ngahindukira hakagara amajyanga tera umunyezamu atambona ntabwo yamenyaga umupira banyitaga mirindi warutamba bitera abanza gishwe ka Foste umukinnyi wa Rwanda Ben na Rayon Sport Tewe igihe cyacu urutahizamu yari zingo igihe kigeze agomba gushakisha gitego donc nukushiramo mayere ye yose igihe ashobora kuyikoresha za penalty cyangwa biki ariko ababana sinzi ibintu barimo gukina kabisa ikipe muri Sekafa gatanga ikizi kwiruhaga y'u Rwanda ejo azaza cyane kwibakiye kubana bakiri bato batsinzwe bibaho nibisanzwe mu mpira w'amaguru umuntu ashobora gutsinda ashobora gutunganya cyangwa gatsindwa ariko icyo mbona cyo nuko aba bana harimo espoir nini cyane yuko bazagira ikipe ikomeye byanze bikunze Uliya mukinyo ni umukino wanje wa mbere nishimye mu mateka yose nibo ba mbere nari natwaye igikombe na ekipe y'igihugu ndashaka gushimira kabisa abakinyi bose twakinanye uriya mukino kubera twashyizemo ubushake gukunda igihugu nabe mu byo bakuze 99 byagombye kubisoma rikomeye cyane ku bana bazamuka kuri iki gihe bakina umupira w'amaguru inama nabagira nuko bakwigisha abarezataka ntabo bafite mbere ntabari ko hagati abana bakina neza cyane ndabifuza bon chance kuba bagera kure